ndagushubije mwene data, reka imana ya mwuka wera ibane nawe. Tugize amahirwe meza cyane yo kugaruka ahantu ku Byigisho TV, tuje gusangira namwe ijambo ry'imana, amagambo y'ubugingo. Ndakurarikira kugira ngo ubane natwe. Twarangije icyigisho cya cumi, bavandimwe, ubona ko amigisho turimo kugenda tuyasoza, tugeze ku cyigisho cya cumi na kimwe. Hari icyigisho twarangije cyari cyiza cyane, cyatubwiraga ubugwaneza mu kigeragezo. Twakiboneyeho bihagije, ushobora kugisanga n'ubundi kuri YouTube ku Byigisho TV, wabibonaho bihagije. Uno munsi tuje kureba icyigisho cya cumi na kimwe kitubwira ngo gutegereza uri mu kigeragezo, gutegereza uri mu kigeragezo. Reka mboneraho guha ikaze n'abavandimwe banjye turi kumwe, Yonayi ndetse na Daniyeli. Ikaze Uwiteka bahire, kandi mpaye ikaze na Paul uri ku buhanga bw'ibyuma, kandi namwe mudukurikiye Imana ikomeze kubahira. Leonari adufashije, adusengere ubundi tujye imbere. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye mu izina rya Yesu Kristo ukuntu wadukunze kandi ukatwitaho. Igitambo cye kizira inenge cyatambiwe i Kalvari kugira ngo dukire kandi dukizwe, kandi tumenye icyo Imana yifuza ko tumenya, kandi dukore inshingano yayo yifuza ko dukora mu gihe nk'iki. Izina ryawe rihimbazwe. Amen. Mwuka wera mwigisha ukomeye, aze atwigishe kandi asobanure ukuri kw'ijambo ryawe muri twe ndetse n'abazaryumva. Twese tugire umumaro kandi duteguze kuza kwa Kristo Yesu, tuzamusanga dufite ibyiringiro kandi tunezejwe n'uko agiye kuza. Mu izina rya Yesu. Amen. Gutegereza uri mu kigeragezo. Tujya mbere kino cyigisho cya cumi na kimwe, batangiye batubwira ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka. Ni amagambo aboneka mu hagati ya gatanu umurongo wa 22. Nizo mbuto z'amwuka, ngo harimo urukundo, ngo ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka. Ufite ibi bintu aba afite imbuto muri we ya mwuka. Ufite izi mbuto aba afite umwuka muri we. Hano batangiye batubwira igitekerezo cyangwa se icyo nakwita imfashanyigisho baduhaye. Batangiye baduha umugabo umwe w'umuhanga cyane mu bya siyanse, ngo yakoze igerageza ku bana bari mu myaka 4 y'ubukuru. Arangije uno mugabo w'umuhanga mu bya siyanse afata biswi ayigabanya buri mwana amuha biswi imwe imwe. Amaze kuyiha buri mwana umwe imwe, arangije ababwira ati, umuntu uri butegereze dore nagiye, umuntu uri bunegereze nkasanga ino biswi atayiri yakiyifite, ndamwongera indi biswi abone aba afite agire ebyiri. Uno mugabo yafashe urugendo aragenda, ariko igitangaje akimara kugenda bamwe bahise bafata biswi barayibya, abandi barategereje bategereza igihe azabite azazira. Muri ako kanya hahise habonekamo itandukaniro muri aba bana bafite imyaka ingahe? Imyaka 4. Umuhanga mu bya siyanse yakomeje gukurikirana aba bana no mu gihe cyabo cy'ubugimbi, asanga ba bana babashije gutegereza igihe azazira nibo bafite ubuhanga, nibo bafite ubushake, nibo bafite imyitwarire myiza. Arebye kuri ba bandi n'ubundi byananiye gutegereza, asanga n'ubundi n'abandi batumva, badashyiraho ubwenge mu kwiga. Iki bishatse kuvuga iki? Ntabwo bitangaje rero kuba Uwiteka adusaba kwitoza kwihangana. Uru ni urugero runaka. Ibintu bijyanye no kwihangana se no gutegereza ni ibintu bifite agaciro gakomeye mu mibereho yacu buri munsi. Rero twumvise ko Imana natwe idusaba gutegereza no kwihangana, ntabwo ari ikintu gitangaje. Muri iki cyumweru tuzareba igishobora kuba kiri inyuma
y'ibigeragezo bimwe na bimwe bikomeye cyane kurusha ibindi byose ikigeragezo cyo kwihangana. Iki kitwagira tukiraho cyane, mbese ni igihe kiri inyuma mu kigeragezo cyo kwihangana. Muri iki cyumweru kandi tuzibanda kuri ibi bibazo by'ingenzi. Kuki rimwe na rimwe tuba tugomba gutegereza ibintu gihe kirekire? Umuntu agasanga yasabye ibintu ariko ntaga no kubihabwa, mbese ni ukubera iki rimwe na rimwe tuba tugomba gutegereza igihe kirekire? Ni ayahe masomo dushobora kwiga kwihangana mu gihe turi mu hehe, turi mu kigeragezo? Reka bavandimwe, mpa ikaze, mbakundishe kino cyigisho, kandi Uwiteka abane natwe mu gihe tureba ingingo yo kuwa mbere tufashijwemo n'umuvandimwe Daniyeli. Murakaze. Nanjye ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Uwiteka abahere. Ijo turimo kwitegura, natekereje ku kintu cyo gutegereza, kuko hano harimo ibintu bibiri: gutegereza no kwihangana. Sinzi, nta gihe gishize umubwiriza dusobanuye ijambo bita gutegereza no kwihangana. Sinzi mu Kinyarwanda bishobora kuba bihuye ubusobanuro bwabyo, ariko noneho hari ijambo bita patience na enduring. Igihe badusobanuraga amagambo nayatekerejeho umwanya. Hari kamisoro nenda nkoresheje interuro kugira ngo tujyane neza. Hari ugutegereza, tuvuge umuntu ari ahantu imvura iri kugwa akavuga ngo sinjya mu mvura, reka ntegereze imvura ibanze ihite. Ugasanga hari izindi gahunda zipfuye, yagombye kujya. Imvura iraguye, ugasanga izindi gahunda zipfuye. Umuntu yagize yategereje ko imvura ihita. Noneho ibyo ni byo bita patience. Noneho hari n'uvuga ngo nubwo imvura iguye ntibyemewe ko gahunda zanjye zihagarara. Ashobora gucura ukoma akitwikira, cyangwa akaba yagenda mu mvura, cyangwa agashaka umutaka, ariko agategereza akihita. No, akayigendamo kugira ngo gahunda zitagute zidahinduka. Ibyo ni byo bita enduring. Noneho muri kino kiba kigishijemo gutegereza no kwihangana, harimo patience, hari enduring. Aho umwana w'Imana aho biri ngombwa ko ahagarara agategereza, ategereza, kandi aho biri na ngombwa ko ahangana nabwo agomba guhangana n'ibigeragezo, agatambuka. Biragoye cyane kuza kubyumva, ariko tuzafatira ku mugaragu w'Imana Dawidi. Ibintu ariko zari bibiri. Dawidi yahamagariwe kuzaba umwami, tugakora icyigisho wenda nyuma ko akaba umwami, yagomba gukora ibintu bibiri: gutegereza kandi agahangana no kugira ngo azajye mu gihe cyo kuba umwami akiri umukiranutsi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo wenda kuvuga ko mu nyunganizi Imana nyiri ukwihangana. Imana nyiri ukwihangana niyo owner, niyo yaremye niyo yihangana kurenza abandi bantu bose, niyo yihangana kurenza ibindi bintu byose. Kwihangana ni ukw'Imana. Ikirimi dusaba niyo soko yabyo. Imana nyiri ukwihangana. Hari isomo baduhaye mu Baroma, reka buryo mpera rufungura Baroma 15 ku murongo wa 5, baranditse murongo wa 4, baranditse ngo Abaroma ego nageze mu wa 15 wa 4 baranditse ngo byandikira byose byandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Nuko rero Imana nyiri ukwihangana no guhumurizwa ibahe guhuza imitima yanyu nk'uko Kristo Yesu ashaka. Amen. Nyiri ukwihangana. Hano turi mu kintu cyo kwihangana, ubiri mu kigeragezo, gutegereza igihe uri mu kigeragezo. Ubusanzwe tunanirwa gutegereza ibintu dushaka cyangwa twasezeranyijwe, ariko tukaba tutarabihabwa. Akenshi tunyurwa gusa niyo tugishakira ibiso. Akenshi tunyurwa niyo tubonye twashakaga. Kandi kuko tudakunze kubonera ibyo dushaka ku gihe tugishakira, bisobanuye ko akenshi dukunze kugira uburakari kandi tukananirwa kwihangana. Kandi iyo turi muri ibi bihe biba bisa naho bidashoboka gukomeza kugira amahoro no kwiringira Imana. Kuki maze igihe nshaka ibintu ntabibone? Kuki nasabye iki kintu Imana ikaba itari yakintu? Gutegereza bifite ubusobanuro bwo kubabara. Gutegereza bifite ubusobanuro bwo kubabara.
kuko hari ibintu dushaka ntituri kubibona nyamara ntitugive ntirucitse intege turakemwe kubishaka bifite kubabara mu gihe Giheburayo rimwe mu magambo avuga gutegereza wihanganye rikomoka mu ijambo ry'Igiheburayo risobanura gusobanurwa ngo kubabarwa cyane kunyeganyega guhinda umushyitsi gukomereka kubabara kwiga kwihangana ntabwo byoroshye rimwe na rimwe niryo zingiro ry'icyo kuba mu kigeragezo risobanuye kwihangana ntabwo byoroshye nyamara dukwiye kwihangana na turabona n'Imana kuko Imana niyo niyo kwihangana niba mu muco n'ubica Imana cyo kwihangana birimo umuntu ashobora kwihangana ntabwo ari uw'Imana hari amasomo baduhaye muri Zaburi 27 Zaburi 37 naho aya masomo wenda akasoma Abaroma 5 igice cya 3 kuko aya masomo naratubwira ngo dutegereze ko tega twihanganye twongeye tumutegereze niyo tutegereze tumubwo ariko mu Baroma ho 5 umurongo wa 3 bavuze amagambo akomeye 3 ariko si ibyo byonyine ahubwo twishime no mu makuba yacu kuko tuzi yuko makuba atera kwihangana umwana w'Imana mu makuba aguye kugira kwihangana noneho yavuga ngo uko kwihangana kugatera ute kunesha ni ukuvuga ngo umwana w'Imana hari amakuba amakuba atavuye ku Mana aturutse ku mwanzi ariko umwana w'Imana ntabwo amakuba akwiye kuza ngo amurekurishe Imana ahubwo akwiye kwihangana noneho kwihangana ni kumwe navuze enduwaringi ko guhangana aya makuba kwaje bigende gute ko nirukaga ku kazi k'umugore naniye k'umugabo naniye kw'abana naniye ni iki ishobora kuba nakura mu gihe nk'iki ngiki uko kwihangana kumutera gushaka igisubizo cy'icyo yakora kandi mu buryo bwiza ntabwo ikibazo kimuzwa ikindi mubana n'Imana mubana n'Imana ni ikosa rikomeye kuva n'ikibazo kimuzwa ikindi Dawidi mu ishyamba yahunze agira amahirwe aho ahungiye umubisha we araza aza hejuru mu mwobo arimo abantu ati Imana yagutabaye kuraho icurangize Dawidi yibuka yuko nyuma yo kwica azagira icyaha cyo kwica nyamara ubu ari guhunga nta kimuziga ari guhunga twe mu biganza by'Imana ariko Dawidi yari kuza akaza kwica yari guhunga amasaka amuri ku mutwe abana b'Imana bikemurika tutatitana n'ikindi kwihangana bitera kune Dawidi yaranesheje igihe dutegereje dushobora kwerekeza intekerezo zacu kuri kimwe mu bintu bibiri dushobora kwerekeza intekerezo zacu ku bintu dutegereje cyangwa tukazerekeza ku Mana yo ifite ibyo bintu mu biganza byayo mu gihe dutegereje ikintu runaka itandukaniro rimwe nk'iryo ntabwo riba rishingiye ku gihe kirekire tuba tugomba kumara dutegereje ahubwo rishingiye ku myifatire yacu y'igihe dutegereje niba twiringiye Uwiteka niba twarashyize ubuzima bwacu mu biganza bye niba twaramweguriye ubushake bwacu icyo gihe dushobora kwizera ko azakora ibitubereye byiza igihe ari byiza kuri twe uko rimwe na rimwe byaba bikomeye kubyizera kose ni ibihe bintu tugereranyije n'amategeko amatsiko ni gute ushobora kwegurira Imana byose kandi ugategereza igihe cyayo bo kwanguhanga amaso ku bintu dutegereje no kuyahanga ku Mana bagira inama ngo ihange amahanga amaso Imana niyo nyiri ibintu ibyo mutegereje biva muri yo biva kuri yo kandi nibitanaza ikizaza ni ikiza kuri yo nta Mana igira nabi tuyitegereze twiringiye kandi twihanganye ntiduhemuke mu mafaranga amen hano Daniyeli ko icyigisho cyo kuri ingingo yo kwihangana baratwaza ni ikihe kintu tutegereje twihanganye kuri iki kibazo usorejeho ni ibintu tutegereje tugereje n'amatsiko ni gute ushobora kwegurira Imana byose kandi utegereje igihe cyayo amasezerano y'Imana hano byanditswe kera amasezerano y'Imana menshi kuko Yesu yabaye kuri iyi si imyaka igeze kuri 31 ayivaho ariko ayivaho akoze igikorwa cyo gucungura abantu kandi abasiga atabasize nk'impfubyi cyangwa abasize ahantu badatendetse abaha amasezerano ayo masezerano tuyategereje igihe kirekire nyamara amasezerano arahari nyamara kuyategereza gutuma bamwe tuva mu gutegereza dutegereza ikindi kintu cyangwa tukihangana ntitubyihanganire
kugira ngo twihangane kuko hari icyo bavuga ati kukwihangana habamo no kubabaza kunyeganyega guhinda umushyitsi gukomereka kubabara kwiga kwihangana ntabwo byoroshye kuko ni umuco tutagira ni kamere itari yacu ni ikintu ugiye kwitoza si kamere yawe kuko iyi ni kamere y'imana cyangwa y'abantu b'imana ni ikintu imana idutoza gahoro gahoro niyo mpamvu iduha igihe cyo kwitoza iri ijambo kwihangana rikubiyemo ibintu byinshi cyane sibyo rikubiyemo ibintu byinshi cyane kwihangana ntabwo uzaba mu byishimo gusa ahubwo uzanababara sinzi ntabyakunda ko mwafata ingingo yo kuwa kabiri ya ngombwa mu butumwa busobanuro ngo uve igihugu cy'imana turashoje mwese dukurikiranye kandi twishimiye kubana namwe reka turebe kuri iyi ngingo itubwira ngo mu gihe cy'imana igihe cy'imana imana ifite igihe ikoresha igihe ikoresha igihe ikoresha igihe cy'igihe ikoresha amasaha ikoresha iminota ikoresha ikintu ikoresha ibihe bidashira hari indi mibare y'imana yo yibara ubwayo ikabara mu mwaka ikabara mu munsi mu kubara 14 mu kubara 14 mu kubara 14 36 ivuga iby'umunsi ikaburamo umwaka mu Ezekiyeli 43 ibara umunsi ikaburamo umwaka iyi ni imibare y'imana ariko icyo tugiye kureba hano turatureba igihe cy'imana mu gihe gikwiriye abagalatiya 4:4 mu gihe gikwiriye imana yohereje umwana wayo wabyawe n'umugore wavutse atwarwa n'amategeko kugira ngo acungure abatwarwa nayo mu gihe gikwiriye Yesu yapfiriye abanyabyaha Roma 5:6 igihe cy'imana iyo kigeze isohoza imigambi yayo isohoza amasezerano amasezerano yayo nubwo mu by'ukuri twebwe igihe icyo gihe kugitegereza bisa nk'aho bitugiraho ingaruka zitari nziza kuko ntabwo twemera kwihangana no kwemera igihe cy'imana ko tugitegereza twemera ko igihe cy'imana ubwo twakiba cyaba gitoya kikahuzwa n'ibyifuzo byacu cyangwa n'uko tumeze n'ibyo dukeneye ariko igihe kigeze cy'imana isohoza icyo yagambiriye hano baduhaye igitekerezo cyangwa se baduhaye isomo rikomeye riboneka ry'ubuhanuzi riboneka muri Daniyeli igice cya 9:24-27 aho batubwira ibyumweru 70 ibi byumweru 70 bivuzwe mu buhanuzi imyaka 490 Abisiraheli bari gutegereza Mesiya bahereye mu mwaka wa 457 bakageza igihe Mesiya azavuke hano rero Imana yahaye Daniyeli iyi mibare imyaka ibi byumweru 70 iri mwahomo ibikageze kuri 3 iramubwira ati igika cya mbere Daniyeli igita cya mbere Daniyeli ni icy'ibyumweru 7 mugomba kubaka Yerusalemu mugasubizaho imavu ikindi gika ni icy'ibyumweru 62 mugategeza Mesiya mugakomeza ikindi gihe gisigaye ni icyo icyumweru 10 cyangwa se iminsi 7 nacyo mugategereza hano rero iki gihe cyari igihe cyagakunze Abisirayeli bagombaga gutegereza Mesiya bakava mu gihugu cy'ubunyagano i Babuloni bakajya i Yerusalemu bagasubizaho kubaka kuko urusengero rwari rwarasenye bakarwubaka bagasubizaho ibitambo bagategura Mesiya ugiye kuzaza ariko iyo ukomeje kubura amateka Abisirayeli bamaze kugera mu gihugu cyabo bamaze kubaka urusengero gutegereza Mesiya no gukomeza kurasa ku ntego y'icyari cyatumye bajya gutegereza baragihushije kubera ko igihe cyo kuhatambira itambo igihe cyo kuvuga kwa Yesu kugira ngo kize ku muntu ku munsi wa kuri iki kintu kuvuga kwa Yesu avukira mu isi basa nk'aho batabizi Yesu akurira muri bo batabizi Yesu yimekanyikaje muri bo batabizi kugeza igihe afite imyaka 12 yagiye umunsi mikuru y'ingano iminsi mikuru amaze imyaka 27 arabatizwa atangira umurimo we imyaka 3 yose n'igice batangira kugenda bamumenya ariko bamushidikanyaho ariko icyo tureba ko tubona hano cy'ingenzi ni uko icy'imana yavuze ni mpamvu igihe cy'imana iyo kigeze isohoza ibyo yavuze kandi byanditswe ni ukuri bibeshya n'imana hano batuvuga ngo hari impamvu nyinshi z'ingenzi z'ibyamwuka zizatuma duhura n'ibihe byo gutegereza iya mbere gutegereza bishobora gutuma dukura intekerezo zacu ku bintu maze tukongera kuzerekeza ku Mana ubwayo
gutegereza barusume neza witegere impamvu dushobora gutuma gutegereza imana yemera ko gutegereza ko kubana n'imana ni izihe iya mbere gutegereza bishobora gutuma dukura intekerezo zacu ku bintu maze tukongera kuzerekeza ku mana ubwayo iya kabiri gutegereza bidufasha kwagura ishusho igaragara neza n'impamvu zacu bwite ndetse n'ibyifuzo iya gatatu gutegereza biduha ubushobozi bwo kwihangana imbaraga za mwuka zo kwihangana ubushobozi bwo kwihangana n'imbaraga za mwuka iya kane gutegereza bituma habaho kwaguka kw'imbaraga nyinshi za mwuka no kwizera no kwiringira iya gatanu gutegereza gutuma imana irushaho kudusobanurira ibyari bitubereye urujijo iya gatandatu dushobora kutamenya impamvu tugomba gutegereza niyo mpamvu tugomba kwiga kubeshwaho no kwizera ese ushobora gutekereza izindi mpamvu tugomba gutegereza reka mbabwire igihe Yesu yavaga ku isi amaze gusezera ku bigishwa be ku musozi yarayoro yabwiye abigishwa bati mugende mu cyumba cyo hejuru Yesu ntabwo yigeze abaha igihe ngo muzamara igihe iki n'iki gusa bo bemeye umuhamagaro wo kujya gute wemeye icyo Yesu yababwiye baragenda bajya mu cyumba cyo hejuru ntabwo bavuga ngo tuzamara Yesu ntabwo yigeze basezerana ngo muzamara igihe kimuvayo ariko baremeye umuhamagaro wo gutegereza baragenda bategereza igihe gikwiriye gisohoye iminsi icumi isohoye kandi iyo minsi icumi nayo yari ifite ubusobanuro bwayo kuko Yesu yamaze iminsi hano 40 ku isi kandi iyo pasika yabaga ku munsi wa 50 habaga umuganura noneho rero uwo munsi w'umuganura niho patekote niho umwuka wera yasutswe ku ntumwa kuko iyo minsi icumi n'ubundi abigishwa ntabwo bari bayizi ariko Yesu yari azi igihe umwuka wera agomba gusukirwa intumwa zo ntabwo zari ziki intumwa zo zabwiye ni ugutegereza igihe kima murakoze cyane wenda sinzi uruhare utafashe ino ngingo baravuze ngo hari ibindi twakongera mu gutegereza hari indi mpamvu twaba dutegereza ko gutegereza byo ari ngombwa gutegereza biba byiza kubera ko ni uburyo bwiza bwo kuvangura urukungu n'amasaka ndabyibuka umugani Yesu yatanze babona imyaka yakuranye n'urukungu basabye Yesu ngo twemere tubirandure Yesu ababwira ngo birashoboka ko uyu mwanya mwanduye mushobora kurandura amasaka mu rukungu mushobora no kurandura amasaka arasigaye mu rukungu ahubwo ni mubireke mutegereze byere bikurane mutegereze byere bisohore imbuto n'ibisohore imbuto bizagaragaza amasaka n'urukungu kuko uyu munsi ugiye kudategereza wakora ikosa mu cyamagana 42 abantu bose uko bagaragaraga basaga nk'abategereje guturuka muri uriya mwaka batariya kubwiriza ngo abantu bose basaga nk'abategereje Yesu bigiriza basenga batura amaturo nta gutukana nta gusambana ariko uburebure bw'igihe mu gutegereza umuko atinze bose ariko barasinzira abanyabwenge n'abapfapfa ariko muzi ko rwanjye mu gukanguka mu gutegereza byacanguwe urukungu n'amasaka abana b'imana ngo abarembyeho muri byabyo ngo iby'imana birya uwarambije abarambiwe dawidi urugero rwiza rwo gutegereza dawidi tubona ko ari umwana ukomoka mu muryango wa Yesayi ari i Betelehemu kandi dawidi yari umushumba yibera mu bushumba bwe aragira inka aragira intama muri uko kugenda gihe imana iramwitegereza urugamba yarwanaga intambara yarwanaga kwihangana kwe bari mu ishyamba arwana inyamaswa kandi arinze umukumbi we neza icyo gihe rero imana imubonamo nk'umwami imubonamo umuntu imutoranya atabizi imana ibwira samweli iramubwira ati irukanka afata ihembe urushyiramo amavuta
ujye mu muryango wa Isaya nabonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Samuel ahaguruka ajya mu muryango wa Isaya agezeyo ati uyu munsi ndatura igitambo hamwe nawe kandi ejyanye abahungu bawe kuko barakenewe. Abahungu be ba Isaya arabazana bose uhereye ku mutoya uhereye ku mukuru bose bose ariko yibagirwa umutoya umuhererezi Dawidi. Icyo gitekerezo rero kigaragaza neza ko Dawidi atabonetse ariko Imana yari yamutegereje yari imuzi neza ko agomba kuba arimo aho ngaho. Ibyavuzwe rero ku muryango wa Yesaya ku bahungu ba Yesaya ntabwo Imana yabishimye ahubwo iravuze ati hari undi muntu baramuzana Dawidi. Uyu Dawidi rero urugero rwo gutegereza Dawidi yiswe umwami aba umwami kandi umwami Sawuli akiri ku ngoma. Icyo nacyo cyari ikintu gikomeza gutegereza gusukwaho amavuta wagombaga kuba umwami ugasimbura umwami ubizi neza ko wari umwami. Nta minsi yagombaga gukoresha imbaraga ze zose na tekinike ye kandi ko yari umuntu w'umuhanga hanyuma akajya agasimbura Sawuli. Ariko nigeze ko akoresha icyo gihe cye yeretse Sawuli aguma kuba umwami. Kandi Sawuli nawe amaze kumenya neza ko asimbuwe kandi Imana yamuretse ahiga Dawidi kugira ngo amwice. Nyamara Dawidi Sawuli ntabwo yari afite ubushobozi bwo kwica Dawidi. Ariko Dawidi nawe yari afite ubushobozi bwo kwica Sawuli. Ariko Dawidi ntabwo yari kose. Iki cyari ikigero cyiza cyo gutegereza icyo Imana yaguhaye. Hano rero batubwiye ngo Dawidi urugero rwo gutegereza. Igihe gikwiriye rero Dawidi aba umwami wa Isirayeli. Aba umwami wa Isirayeli kubera gutegereza kwe no kwihangana kwe kandi no kutagira icyo akora muri uko kwihangana gutegereza kugira ngo abe umwami yicare ku bwami bwa Isirayeli nta kizinga afite kandi agiyeho mu buryo bwemewe n'icy'Imana yifuza ko akora. Iyo rero turebye urugendo rwose Dawidi yanyuzemo kugeza ageze ku ntebe y'ubwami ahari ushobora guhirika kubihirira mu ntera ngufi. Ntugafate icy'Imana itaratanga. Imana z'Imana buri gihe zakirwa neza iyo ziturutse ku biganza byayo kandi mu bihe bikwiriye. Ibi bishobora gusaba igihe kirekire cyane cyo gutegereza imimero y'ibishyimbo ishobora gukura mu masaha mu gihe igiti cy'umunyinya kizafata imyaka myinshi. Ariko iyo umuyaga mwinshi uje icyo giti ntabwo kirano. Hano rero bakwereka neza ko hari igihe gishobora kuba kigufiya mu gutegereza cyangwa kirekire. Ariko ibiba ku gihe kigufiya n'igihe iyo twe ku gihe gito nk'uko baduhaye umumero w'ishyimbo ko nubwo umuyaga uza ugahuha nubwo kiguze igihe gitoya ntabwo ushobora kurandura. Sibyo kuko hari igihe cyategereje kugira ngo kibe umumero kizamuke n'umunyinya nawe nubwo umuyaga uhushye kubera igihe cyategereje ingorane zikaza ntabwo ushobora kugira gute ntabwo ushobora kurandura. Reka hano twumve neza kugira ngo iyo turebye urugendo rwose Dawidi yavuze turuhiniye mu ntero ntoya twavuga ijambo rimwe ngo ntugafate icy'Imana itaratanga. Iri jambo ni sinzi niba ririmo filozofi ndende cyane cyangwa ngufiya. Ntugafate icy'Imana itaratanga ngo impano z'Imana ziba ari nziza cyane cyane dufite mu biganza byayo. Baduhaye ibintu bibiri ibishyimbo n'umunyinya. Igishyimbo giteye none ku cyumweru ni amasaha make kuva cyamaze kumera ariko iyo imvura iguye irakubura uko byaje vuba vuba nabwo bitashobora kuba byakwihanganira izo ngorane. Ariko umunyinya sinzi umunyinya niba abantu bakiwuza abantu sinema n'abarababaza umwe bose nawe ufite ibiti umunyinya kugira ngo ugire umuzi bishobora gufata mu myaka iri hejuru y'umunani. Uzamuka gahoro gahoro none reka uzayimunganze mu rumbo ryawe ariko iyo wamaze gufata ha hantu wafashe mushobora none kuwucukura imyaka itanu utari mwawumaramo
mucuka n'ati bahumega mushora kucukunya bidano musanga kuko muzi w'umunyi ushora gushoroka bano ukagera mu mugi uje ushorera hasi so hari cyo ushaka kugana iki ubije kuko utegereje kuko utegereje igende ujye ategereje agategereze byatumye bari mugira ikize bango mbonye umuntu bigaho kumutima bishaka kuko imana nayo nyiri kwihangana ko mbonye umuntu utegereje kuko umutima wawe ushaka byatumye Dawidi ahabwa isezerano yuko atazigira uri umwami mu bwoko bwa Isirayeli na Yesu avukira mu ngoma ye ibi bintu byabaye ibintu byabaye byo kuvuga kwa Yesu Dawidi ntabwo yaragije kubera kwihangana bana b'Imana kwe gufatira Imana itari yatanga turirwana twirwanira intambara nyinshi zambiye muri ese ubundi ngo Imana yasezeranye ko tutazaba umutwe bamwe tuzaba iminsi yawe umutwe ngo yari n'ibyanjye no hari ukuntu ibintu bigenda si uko bikorwa tegereza isaha y'Imana wirwanira intambara wirwanira ngo ngiye kwigerageza nka buriya muntu ngo yafashije Imana bankajya wigugwe ngo sinakwicara Sawuli kuko Imana yakwimikishije amavuta sinakwabura hamaze ibiganza byanjye cyakora Imana ntibishaka izakwica ariko sizabimaze ngewe nzakwica mumbabarire mumbabarire tujye ku ngingo yo ku wa kane yego itandukanye n'iyo Dawidi Dawidi tubonye ko yihanganye bikomeye cyane yego noneho Eliya byagenze bite Eliya umugabo w'intwari waririye ubwoko bwa Isiraheli ndetse agakora ibintu bitangaje cyane afashijwe n'Imana nta kindi cyabaye ubwo ibyari byarangiye Karumeli murabyibuka ku mpinga y'umusozi umuriro wari wamanutse watwitse igitambo maze no kwica abahanuzi bari bishwe kandi noneho izina ry'Uwiteka ryamaze gute bavuze ngo Uwiteka niwe Uwiteka ni Imana noneho ushobora kureba uno mugabo witwa Eliya ukibwira ko uko iminsi yagendaga uko iminsi yagendaga kubera ibyo bikorwa yarebesheje amaso kandi nawe hari niwe wabikoze afashijwe n'Imana kuko ari intumwa y'Imana ushobora kwibwira ko uko iminsi yagendaga yagendaga akora mu bya Mwuka mbese niko byagenze Eliya amaze kubona ibyo byose bibaye ntabwo yazamutse ngo ajye ku rundi rugero ahubwo kubw'ubwoba ngo kumva ijambo rimwe gusa ry'umugore ubwoba aramutaha umugore yamubwiye ati ugende umubwire ko abari abantu yishe nawe bigirute abakurikira ibyo rero byamuteye ubwoba cyane aragenda yifuza no kuba yo kuba yapfa yafashe urugendo arahunga kubw'ubwoba arangije yibagirwa ibintu byose byakorewe hari ahantu arangije afata urugendo arahunga bivuze ngo hanyuma kandi haba amagambo aheruka imirongo ateye impungenge hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeho rimubaza riti Eliya we urakora iki aho ngaho aho ibyo byose bibaye arimo guhunga ari mu mashyamba arangiye yumva ijwi ry'Uwiteka amubwira ngo Eliya we urakora iki aho ngaho bivuze ngo byageze n'aho Eliya ajya ahantu ataragakumbye kujya nkumva ijwi rimubwira ngo urakora iki aho ngaho atari wahagombye kujya none kucyuhari aha hantu nawe nyuma yo gutabara kw'Imana gukomeye nk'uko kwabereye ku musozi Karumeli Eliya yagombaga kuba yuzuwe no kwizera ndetse no kwiringira ariko si uko byagenze ariko bihabanye n'ibyo yabuze yahunze afite ubwoba ngo akize ubugingo bwe ni irihe somo dushobora kwigira kuri uyu mugabo ikindi gikomeye cyane hano hari abandi bantu batubwiye ikintu abantu batubwiye bijyanye n'uyu muntu byananiye kutwihangana byananiye gutegereza byananiye kwiyakira cyangwa se ngo amenye ahantu ageze iki gitekerezo tumaze kubona kigaragaza ikintu cy'ingenzi iyo duhutiyeho mu buryo bworoshye cyane dushobora kwisanga turi ahantu tutadukwiye kugira ute kuba iyo tukubutiyeho tugahubuka ibingibi bidusunikira kwisanga ahantu tutagombye kujya ute kuba turi kuri Eliya ubwoba bwe nibwo bwatumye ahunga maze ahungira mu butayu yifuza kuba atarigeze agira ute kuvuka
nyamara hari ibindi bintu bituma nyamara hari ibindi bintu bituma dukora ibinyuranyije n'umugambi w'iki n'umugambi w'Imana idufitiye twabibona baduha amasomo menshi cyane tubona uburyo Hagayi cyangwa se Sara tubona Sara yishakiye inzira tubona Samusoni ibyo byaba baramweze ntuzajye gufata abakobwa b'abandi uzajye muri wanyu hari impamvu nyinshi ariko tubituciki intege abandi nanone mu kubara Mose nawe bimubera ukacika intege hano na Aroni arangije ati se urunote twabakuriramo amazi gucika intege kwawe rero bibatera kugira ute watera guhisha intego sinzi jambi hano nimo kiro kije nyiga hari ibintu nabonyemo dukwiye gufata uyu munsi wacu n'uyu munsi none Eliya ni umuntu wakoze neza warwanyije urugamba rukomeye yaragiye ajya ibwami ararwana bwa mbere asura bwa kabiri ararwana aramwica harangije acika intege kuri finale sicyo ni ubitekerezo nubwo Eliya atari mu turi umusore mu ijuru ariko ikintu yakoze ntabwo ijuru ryagishinga twakoze umurimo w'imana ahantu henshi twarabwirije abantu barabatizwa twatanze cya cumi twaratuye twagemuriye abarwayi twasuye bari mu nzu y'imbohe twakoze ibintu byinshi cyane bitandukanye turangije aho tubikoreye babyemukira ntibadushima badukeka amababa abantu badashobora kwita mu kwitana kwanjye abantu batabona ibintu byose nakoze abantu batareba ukuntu igihe cyose mba ndi gukurikirana ibintu byabo kuko abantu nta mwuka w'imana barimo reka menye uteme gahu ni ikintu rero yakoze reka nsomane amagambo dusoze ino ngingo ngo mbega uburyo bworoshye kureka ibintu nk'ibyo n'icyifuzo uburakari ishyaka kubura kwizera cyangwa icyo gutegereza uko ari umwete dufitiye uwiteka bituma twihuta tukajya imbere aho tutari dukwiriye kuba hari uburyo twibwira ngo umwete ndwanire iki kintu ugashyiramo imbaraga zawe ariko ibyo bintu bikatuma ujya kure ujya imbere cyane ugasanga uri imbere ukaba ahantu utaragombye kujya kuba nawe ufite ubudahangarwa kuri aka kaga ibanga ni ukwitonda ukizera kugendana no kwiringira ubwiza n'imbabazi z'Imana tuzi ko idukunda kandi ikaba idushakira ibirushijeho kutubera byiza ibi ntabwo byikora kwizera gushobora kuba impano ariko ni impano ikeneye guhingwa ikavomerwa kandi ikarindwa manzi ugire neza kuri iyi ngingo tujye mbere reka tutarajya kure tujye iyi ngingo nanjye mvuga akantu gato gatoya cyane bibiliya ntacyo yica ku ruhande ukuri kuvuga ari uko kuri nubwo umuntu yaba ari ikirangirire akaba ari Aburahamu akaba ari Eliya akaba ari Mose akaba ari Aroni akaba ari Samusoni akaba ari Yohana umubatiza so ikosa yakoze mu kwizera Imana bibiliya ishyira ahagaragara ikiza yakoze mu kwizera igishyira ahagaragara ni igica ku ruhande urabona Eliya umuntu wamaze gukora intwari warwanya intambara y'amagambo nahabu akarwanya intambara yo mu bikorwa ahunze nanone intambara y'amagambo kandi amaze gutsinda hano rero ni ikintu kigaragaza ko ikintu cyose cyiza bibiliya igishyira ahagaragara kandi igashyira kwizera ahagaragara gukura igashyira no kwizera kumanuka cyangwa se gusubira inyuma mu bya mwuka uko kumeze kandi ikaba ari hafi aho ngaho ije gutabara abantu bayo kugira ngo yongere bakomeze Daniyeli mirongo itatu tubwire iyo ngingo yo ku wa gatanu kwiga kwishimira uwiteka kwiga kwishimira uwiteka ni ukubyiga kuko ntibitubamo kwiga kwishimira uwiteka ni ingingo yo ku wa gatanu kandi wishimira uwiteka nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba sinzi akaba ariho kumvikana kandi wishimire uwiteka wishimire rwose ibyo bizatuma uwiteka ubwo by'umutima wawe umusaba cyane ni isezerano muri Zaburi 37 ku murongo wa kane ni isezerano rikomeye cyane hari ibisaba uwiteka
dukwiye kumwishimira mukumwishimira hano ntabwo ndi kudusoba ahubwo ndasa nk'ukira wa fondasi ukuntu nari fondasi yo kwishimira Uwiteka biragoye kwishima dushira burya dukwiye kwishima tukishima kuko twishimye kwishimira Uwiteka bisaba kumumenya ukamenya ibyo akunda ukamenya ibyo ashaka mu kubikora uzawishimiye mu Uwiteka noneho umara gukora ibyo bintu ukabumvira nawe azaguha umutima wawe usaba munyemere nsome iyi zaburi gatoya na ndimo nanzu y'ingingo Uwiteka ubana zaburi ya 147 nuhagarika umutima n'abakora ibyaha kandi ntugirire ishyari abakiranirwa kuko bazacibwa vuba nk'ubwatsi buzuma nk'ibisambu kibisi wiringire Uwiteka ukora ibyiza ugume mu gihugu ukurikize umurava kandi wishimire Uwiteka nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba ikoreza Uwiteka urugendo rwawe rwose aba ari we wiringira nawe azagitema azabisohoza kandi azerekana gukiranuka kwawe nk'umucyo n'ukuri k'urubanza rwawe nk'amanywa y'ihangu turiza Uwiteka umutegereze wihanganye turiza Uwiteka umutegereze byose wihanganye nuhagarika umutima nubona ibyiza mu rugendo rw'umuntu usohoza inama mbi reka umujinya va mu burakari nuhagarika umutima kuko icyo kizana gukora ibyaha gusa kuko abakora ibyaha bazarimburwa ariko bategereza Uwiteka nibo bazaragwa igihugu ariko masezerano n'Uwiteka tegereza Uwiteka wihangane wishimire Uwiteka mu nzira ze ibyo yagusabye hano ni mu buhe buryo ushobora kwiga kwishimira Uwiteka fata umwanya usenge usabe kuyoborwa n'Imana kugira ngo ibi bifashe kuba impano mu mibereho yawe fata umwanya usenge usaba Uwiteka nyigisha kwishimira muri wowe mu bibi no mu byiza muhore mushinde kuko mwikunye cyarangiye ikoreza Uwiteka urugendo rwawe ubu ndi muri wowe nta kindi kintu ntinya meze neza Uwiteka wamugisha amen urakoze cyane reka tugira ku musozo dushyireho umutemeri dusoma n'amagambo ari mu bakorambere n'abahanuzi ku cyigisho cyitwa Dawidi asibwa amavuta ni paji ya 542 hari amagambo meza cyane njye mbararekera n'ubundi gusoma bino bitabo by'umwuka w'abahanuzi kugira ngo mujye murebe ubutunzi Imana yaduhishiyemo dusoma n'amagambo umugambi Imana idufitiye ushobora kudusaba gutegereza igihe kirekire kandi mu by'ukuri ibi bishobora kumvikana nk'ikigeragezo kwiga kwihangana muri iki gihe bishobora kubaho igihe twerekeje intekerezo zacu ku Mana kandi tukiringira ko Imana iri mu ruhande rwacu hari impamvu nyinshi zo gutegereza ariko zose zifitanye isano no gusohora kw'imigambi Imana idufitiye kandi ifitiye ubwoko bwayo dushobora gutakaza byinshi iyo twihuse tukajya kure y'Imana ariko dushobora kunguka byinshi iyo dukomeje kugira imyitwarire yo kwiringira Imana no kugihute no kuyishimira Imana ipima kandi igasuzuma buri kigeragezo cyose sinshobora kubona umugambi Imana mu bigeragezo byanjye mu mubabaro wanjye ariko izi cyiza kiruta ibindi bityo nzegurira Imana ubugingo bwanjye umubiri wanjye n'umwuka wanjye kuko ari umuremyi wanjye w'indahemuka kuko nzi uwo nizeye uwo ari we kandi nzi neza yuko abasha kurinda ibibitsanyo nayibikije kugeza kuri urya munsi rwa kabiri rwa Timoteyo 1:12 niba twarigishije kandi tugatoza imitima yacu kugira kwizera n'urukundo biruseho urukundo no kwihangana kwinshi ndetse no kugira ibyiringiro nyakuri muri Data wa twese wo mu ijuru nzi ko twagira amahoro n'umunezero biruseho umunsi ku wundi igihe tunyura mu ntambara zo muri ubu buzima ntabwo uhoraho ashimishwa no kubona duhagaritse imitima twivanye mu biganza bya Yesu icyo dukeneye cyane
nukwihangana dutuje kandi turi maso twibwira ko ari ngombwa kumva ko turi mu nzira nziza maze tugahora dushaka ibimenyetso bihuye n'ibyo turimo nyamara ukuzirikana si uko twiyumva ahubwo ni uko twizera reka Imana iduhe umugisha kuri iki cyigisho twari turimo kureba cya 11 gutegereza mu kigeragezo reka Uwiteka ahire umuntu wese wabanye natwe iyi si irababaye buri muntu wese ari mu kintu kijyanye n'ikigeragezo ariko tegereza Uwiteka wihanganye Dawidi yarabibashije ariko Eliya biramunanira nuko umurebe inzira nziza muzigenderemo muzizibukire kandi Imana ikomeze kuduhana umugisha nshimire abantu mwese mwabanye natwe kugira ngo mukomeze kwiringira mu mwami nibyo nsabe umuntu nanjye nisaba mu izina rya Yesu Musenyeri Daniyeli karame data twese Imana ikomeye rugira rugize amahanga we mugenga wa byose nyiri ukwihangana izagira mu cyubahiro tugushimiye ukuntu twitaho ukatuzirikana muri situasiyo tugezemo ukaba ibidukeneyemo watwigishije mu cyumweru gishize kugira ubugwaneza mu kigeragezo noneho uyu munsi kwigishije mu gutegereza igihe kiri mu kigeragezo data uzi neza akamaro kabyo kuri twebwe nyamara ntabwo biba muri twebwe ndagusenga wiringira ngo iyi mpano iri mu mitima yacu senge ubwoko bwawe bwumvishe amagambo twakoresheje imbaraga nkeya nk'abantu nyamara ijambo ryawe ryo rigenda mu mbaraga yawe ni ukuri kuherekeza dukomereze mu murimo wawe uduha ubwenge ko ibyo byose tubabarira ibyaha byacu kugira ngo ubwo impangare zayo ivuze tuzamutse twerekera iwawe i Siyoni ni ukuri tuzakumurikira uko wagutije uturinde kuzakurwa n'isoni ahubwo tuzishyire gusanganira mu izina rya Yesu. Amen.